ikaze na none wihisemo gukurikirana amakuru y'imyidagaduro hano kuri The Hotel Life. Nizere ko aho muri hose mukomeje kumererwa neza. Kuri busa none amakuru y'imyidagaduro ari kuvuga ku muhanzi witwa Nime Platini uzwi nk'ababa cyangwa se Platini P, yanditse amateka akomeye cyane mu muziki nyarwanda ndetse kugeza amaginga ngaya n'umwe mu bahanzi bakoze igitaramo gikomeye cyane kuri uyu wa 30. Rero uyu muhanzi Nime Platini akaba yanditse amateka akomeye cyane mu muziki nyarwanda nyuma yo gutangira umuziki ku giti cye imyaka isaga itatu yose akora umuziki ku giti cye amajije kuva mu itsinda rya Dream Boyz aho mugenzi we TMC yerekezaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yaragiye gukurikirana amasomo. Ni igitaramo rero yise Baba Experience cyo kwishimira urugendo rw'imyaka 14 amaze mu muziki ndetse n'indi irenga itatu amaze nyine gukora umuziki ku giti cye amaje kutangira. Ni igitaramo rero cyabereye muri mwihema rya Camp Kigali kuri uyu wa 30 werurwe 2024. Yari cyari igitaramo cyitaruwe n'abantu benshi cyane ubirebeye amaso ndetse abarenga 3,500 bo bari baherereye hara nyine kuri Camp Kigali uretse abahanzi yari yaratumiye umuhanzi utarabashije kuhagera yitwa Big Fizzo bitewe nuko afite ikibazo nyine cyo kuba ngo uko Rwanda ndetse n'u Burundi bibanye nabi hari umwuka mubi hagati y'ibihugu bibiri niyo mpamvu umuhanzi Big Fizzo atigeze aza hano mu Rwanda. Rero kwizo mpamvu nibwo uyu niyo mpamvu nyine umuhanzi Big Fizzo atigeze aza muri kwitabira nyine igitaramo cya Platini yari yateguye. Umuhanzi rero wenyine utabashije kugera ahabereye iki gitaramo ni Big Fizzo nkuko nabibabwiye byari byanavuzwe mbere ko ashobora kutakitabira kubera umwuka mubi hagati y'u Rwanda ndetse n'u Burundi. Icyakora uretse uyu muhanzi witwa Big Fizzo abandi bahanzi bose bari baratumiwe babashije kuhagera kandi bahagiye ku gihe. Umuhanzi witwa Zeo Trump ni umwe mu bahanzi babimburiye iki gitaramo ndetse aza gususurutsa abari bitabiriye iki gitaramo. Abahanzi rero bagiye batandukanye bitabiriye iki gitaramo ndetse nk'uko yari yarabatumiye Mr. Kagame Nerengabo Butera Knowless Redman Urban Boyz ndetse na Eddie Kenzo bose bashimishije abari bitabiriye iki gitaramo. Ni igitaramo rero cyaranzwe n'udushya twinshi aho umuhanzi Nizzo wo mu itsinda rya Urban Boyz ubwo yari kuri Kurubyiniriro hari ibintu byamubayeho ndetse abantu benshi baza kubibona ubwo rero uyu muhanzi Nizzo kabosi yanyereraga kuri Kurubyiniriro nyine akikubita hasi. Nizzo rero kabosi wo mu itsinda rya Urban Boyz yahuye n'impanuka ubwo yari Kurubyiniriro aranyerera akumbagara hasi amaze kweguka yavuze ko yahagaze ku ndangaguramajwi ya mikoro nyine aranyerera nibwo kuhita yikubita hasi ariko kubw'amahirwe ntacyo yigeze aba. Rero ni umubano ukomeye cyane gusa nubwo ibyo byose byabaye itsinda rya Urban Boyz ryashimishije abakurikiranye kino gitaramo abantu bari bakitabiriye ibyamamare bigiye bitandukanye nabonye hariya byari byitabiriye iki gitaramo. Urban Boyz rero akaba yashimishije abari bitabiriye iki gitaramo mu bihe bigiye bitandukanye aho bibongeye kwibutsa abafana babo ibyiza by'umuziki wabo ndetse n'uburyo bari bakumburanye uburyo bari bakumburanye uburyo baririmbaga indirimbo nyine zigiye zitandukanye ubona ko bari kujyana n'abari bitabiriye iki gitaramo byari ibihe byiza cyane. Urban Boyz yongeye ishimisha abantu bari bitabiriye iki gitaramo cya Nime Platini byari ibintu byagahebuze cyane nubwo hari haciyeho imyaka nyinshi itsinda rya Urban Boyz ritagaragara kuri Kurubyiniriro ariko rero byaje kubyerekana ko nubwo rero haciyeho imyaka myinshi cyane bataririmbira abanyarwanda noneho baje kandi baje binjiriye mu gitaramo cya Nime Platini yari yarateguye. Uyu muhanzi Nime Platini akaba yaratangaje impamvu Urban Boyz yayitumiye muri iki gitaramo yavuze ko hari ibihe byinshi cyane bahuriyemo nk'uko bavanye ibutare bakagira
guhagararana Kigali gukuzamuka bagiye batzamuka kunambwe kugindi aho ari sinda rya Urban Boyz ndetse na Dream Boyz byari bimeze nkaho bihanganye mu muziki aho rero Urban Boyz yazaga imbere ntuza Dream Boyz kaza kuri kabiri uyu umunsi wa none Platini wakoze mu itsinda rya Dream Boyz akaba yaratumye itsinda avuga ati ntago nakibagirwa urugendo rw'uyu muziki turi kumwe na Urban Boyz byari bihe byiza cyane bityo rero nubwo twahanganye ntabwo byari kumbuza gutumira itsinda rya Urban Boyz ndetse yaje kongera gutangaza ko hari ibintu byinshi cyane yigiye ku muhanzi witwa Nizzo ndetse yanamukuyeho n'inama yagiye amugira mu gihe uyu muhanzi Neme Platini yarari kuvugwa cyane cyane mu itangazamakuru hirya no hino igihe rero uyu muhanzi Neme Platini yari gukora ibitaramo bigiye bitandukanye yagendaga anavugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ko agiye gutandukana n'umugore we gusa Neme Platini yamaje gutangaza ko kugeza amajinga ngaya akiri kumwe n'umugore we kandi batigeze batandukana ariko umuhanzi witwa Nizzo Kabose akaba ari umwe mu baje guhamagara umuhanzi Platini akaza kumuhumuriza ndetse amubwira ko bari kumwe ndetse akomba gukomeza no kwihanganira ibyo arimo aragenda abona ibyo rero nibyo umuhanzi Neme Platini yakomeje kugenda atangaza kuri ritsinda rya Urban Boyz by'umwihariko ko Nizzo Kabose rero uyu muhanzi Neme Platini akaba yarahise atumira rero iri tsinda ni nkandi n'abandi bagiye batandukanye bagiye bitabira iki gitaramo cya Neme Platini wanako ko ari gitaramo cyitabiriwe n'abantu batari bakeya abantu basaga 3,500 barengaho uko rero yateganyaga indirimbo nyine zigiye zitandukanye ndetse udushya tugiye dutandukanye uragenda utumenya hano kuri The Coach Live kuba udukurikirana n'iby'agaciro gakomeye cyane njye wendi twa Wispazone igihe tugenda tubana buri munsi nyamureka niba utari wakanda subscribe ndakubisa kukanda kuri subscribe kugira ngo ubashe gushyigikira igitangazamakuru cyacu aba ari inkunga ikomeye cyane uduteye nka The Hot Live tubashe kuva ku rwego rumwe tugere ku rundi rwego muri kumwe nanjye Wispazone mu bihe bigiye bitandukanye ndagushimiye cyane wowe wakanze subscribe imana ikumere umugisha kandi mugire pasika nziza mukomeza mugire ibihe byiza.